Thank you very much. My question is for President of DRC. Ma question est adressée au président de la RDC. Monsieur le Président, si la sécurité est à l'évidence un gros problème pour vous, si vous étiez capable de résoudre ce problème par vous-même, vous l'auriez fait depuis longtemps. Alors je voudrais savoir pourquoi vous refusez de collaborer au sein des processus de Luanda et de Nairobi afin de trouver une solution durable à cette crise sécuritaire. Je pense que la solution est entre vos mains et qu'il faudrait travailler avec ceux qui sont prêts à vous aider pour résoudre vos problèmes. Je suis du Rwanda et nous croyons tous que la sécurité est nécessaire pour l'investissement et le tourisme. Donc faites votre part pour trouver une solution. Ben, si vous êtes rwandaise, vous devez savoir qu'il y a eu au mois de novembre une discussion qui a abouti à la définition d'une feuille de route pour sortir justement de cette crise. Et cette réunion a eu lieu en Angola, à Luanda précisément, et en présence de tous les pays, surtout les représentants des deux pays concernés, c'est-à-dire le Rwanda et la République démocratique du Congo. Il a été convenu, comme j'ai dit, une feuille de route qui décrétait le cessez-le-feu et le retrait immédiat du groupe de M23 qui est soutenu par le Rwanda le 25 novembre. Ce départ devait commencer. Et le 15 janvier, c'est-à-dire il y a deux jours, on devait constater évidemment l'achèvement de ce processus. Eh bien, figurez-vous, madame, que le M23, groupe terroriste soutenu par le Rwanda, est toujours dans certaines localités qu'il avait prises à la République démocratique du Congo. Malgré les pressions internationales, ce groupe maintient sa position, fait semblant de se mouvoir, mais en fait, il se redéploie d'une certaine manière et reste dans ces localités. Et je vous apprends que depuis lors, il y a eu un massacre qui s'est fait dans une localité qui répond au nom de Kishishe, d'une centaine de personnes, des innocents, que ce groupe a voulu a massacrer pour les terroriser et les pousser à se déplacer de cette localité qui regorge de matières précieuses dans son sous-sol. Donc voilà en fait le problème que nous avons. C'est un très grand défi parce que on ne peut pas investir à la fois dans le développement du pays et dans les ressources pour augmenter les capacités de l'armée et pouvoir ainsi se défendre. Si nous avions tous la même philosophie, la même vision, celle que j'avais d'ailleurs au moment où j'ai accédé à la tête du pays, celle d'aller vers tous nos voisins, nous en avons 9, et de leur proposer des projets de développement qui vont faire du bien à nos économies respectives, qui vont faire du bien à nos populations. Et je peux vous citer comme ça, pour chaque pays, chacun des 9 voisins que nous avons, quel est le projet dans lequel le projet que j'avais proposé et dans lequel j'invitais que nous nous investissions tous pour aller vers ces échanges commerciaux, économiques et autres qui allaient amener la paix et garantir la stabilité de la région. Mais c'est à cause, évidemment, de certains voisins aux velléités belligérantes que cela est malheureusement impossible à réaliser. Donc je suis désolé, madame, le problème aujourd'hui de l'insécurité dans la région des Grands Lacs s'appelle le Rwanda. Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatatu itariki 18 z'ukwezi kwa mbere umwaka 2023 tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe turi kumwe na Bwana Jack Barack mwa mutumva ngo musuhuze bakunze ba Radio umwe musuhuze akunze bose b'abanyarwanda dusuhuze nabo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda haba mu karere n'ahandi hose baba baherereye Murakoze Bwana François kuba nanone muduhaye umwanya kugira ngo tuganire kandi nkaba mbashimira cyane kubyo tugezeho amakuru nkaba nshimira n'abadukurikira kuri radio ubumwe
nkaba nifuza rero ko uyu munsi nabwo turi buze kugira ikiganiro cyiza murakoze bwana François murakoze cyane uyu munsi ngira ngo tuze gukomeza nkuko twabyemeje kuva mu kwezi kwa gatatu twakomeje gukurikirana umutekano muri geopolitique ku bintu bihagaze iyo tuvuze muri geopolitique kenshi na kenshi tuba tuvuze kare ya karere y'u Rwanda rereyemo cyane cyane ko tubizi ko ahundi nyine ni cya gihugu cyacu ni nabyo binateye n'agahinda kubona buri munsi duhora tuvuga igihugu cyacu aho usanga kidashobora kubana neza n'abarundi kidashobora kubana neza n'abatanzania n'abaganda ubwabo aribo babagejeje ku butegetsi noneho n'abakongomani ugasanga bagumye aho bateza ziriya ntambara iyi ntambara rero muri burasirazuba bwa kongo akaba ari intambara imaze kinini cyane tukurikirana kandi dukuraho amasesengura atandukanye kugira ngo batazagira utungurwa n'ibi byose haba abakongomani ndetse haba n'abanyarwanda kuko tubizi ko izi ntambara Kagame na ADF binjiyemo hari ingaruka mu buryo umwe cyangwa ubundi bwaba ubw'intambara se cyangwa mu buryo ekonomike nabwo ntitwabitindaho nkuko tubizi ko hari n'igihe kizagira n'izo manza zikazaba nyuma y'ibi byose kuko ibizi n'intambara tuvuga ko zigumya guhitana ubuzima bw'abaturage mu gihe biri mu nyungu ya Kagame na ADF yiwe n'abamatsi b'ubu bafatanya gusahura cyangwa gushaka gusahura umutungo wa Congo tukaba twaba tubizi neza ko muri manama yaragiye abera za Rwanda na Nairobi bakaba bari baremeje barabwiye Kagame kuko mu izo nama zose zaberaga Rwanda cyangwa zaberaga Nairobi ntabwo twigeze tubona M23 ihagarariwe yari ihagarariwe na bosi wayo ariwe Paul Kagame niwe wasinye ibyo byose ko azavanamo abahungu biwe bari baramuhaye rero kugeza ku itariki 15 z'uku kwezi iminsi yararenze rero nta kandi ikigaragara cyo ntabwo bari bava muri bya birindiro nk'uko babareza ko u Rwanda bavuga ko bagomba kuva mu birindiro byose bafashe bakazamuka bakajya muri Sabyinyo muri pozisiyo inisiyali bari barimo imbere y'ukwezi kwa gatatu ibi rero ntabwo byubahirijwe nubwo bagiye bakora utuntu tumeze nka teatre bakavuga ngo bavuye ikibumba cyangwa bavuye rumanga ariko mu by'ukuri turabizi neza ko bahari n'abahavuye batasubiye iyo bavuye muri Sabyinyo ahubwo bajya mu yandi mapozisiyo yandi cyangwa bagafungura izindi frontline zindi nkaba nagira ngo ubaze bwana Jacques Bracombs ko ibintu bikurikirana date limit bari bahawe 15 z'ukwa mbere uku kwezi byumvikana biragaragara ko nta cyahindutse ahubwo n'imirwano ikomejemo kuri front site zitandukanye ni iki mwabitubwiraho nk'umunyarwanda ushaka kugira ngo amenye ibitambuka kwino ntambara ndetse n'ibijyanye nayo murakoze bwana François abakekaga yuko M23 ishobora guhagarika imirwano bwana François nahoraga mbivuga yuko ari kwibeshya cyane kubera ko gahunda ya M23 turayizi ntabwo ari kugarura umutekano muri kara karere bafite ibyo bashaka n'ibyo bashaka kugeraho kubera impamvu rero zitandukanye bakaba batari babigeraho n'ubu ngubu akaba ari nayo mpamvu bakirwana ariko nk'uko tubizi amahanga yaba ari community international yaba ari n'ibihugu byo muri kara karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika ibyo bihugu byose birimo birakondana iriya comportement ya M23 yo gukomeza imirwano ariko nubwo bakomeza imirwano ntago bagifite imbaraga nk'iyo bari bafite mbere kubera ko urabizi yuko iyo ibihugu byo mu karere na community international bitagushyigikiye hari imbaraga zimwe uba ubuze kandi imbaraga zikomeye rero nk'uko ubizi nawe bwana François uzi ko imirwano iracyakomeza kandi M23 ntiyubahirije amasezerano bari bagiranye kugira ngo bave mu za pozisiyo bari barimo basubire aho bari bari imbere y'uko baterana none ziriya za ntuza za karitsiye bari
rumangabo cyangwa se bunagana ubu ngubu turukumva yuko tukumva bavuga yuko bari kugenda za masisi bakaba bari kumanuka za sake kugira ngo bazagire igoma ariko nkuko tubizi igomaho n'ibindi bindi kuhafata ugomba kuba ufite ingufu zikomeye cyane kandi abigoma nabo bakaba bategereje nkuko abakristo baba bategereje Yesu ngo agaruke ariko muri amagingwa ya ibintu biracyakomeye kandi guverinoma ya Kongo iracyafata iracyega le mesures zo kugira ngo irangize iranambara ariko kubera urabizi ko karakarere abaturage densité ya population yo muri karakarere ni parmi densité très élevée mu gihugu cyose akaba ariyo mpamvu hari za frenzy zimwe na zimwe zituma ingabo z'igihugu cya Kongo zitajya kurwana na ziranyeshyamba M23 akaba ariko mbibona ubu ngubu nuko n'amakuru atugeraho ukuntu bimeze muri karakarere nkumva ariko nasubiza ikibazo cyawe murakoze bwana François ngusubije ijambo murakoze cyane bwana Jacques Barak reka rwose ukiri aho ngaho ubukira aho ngaho navuga ni ikibazo cyo ubona ko gikomeye cyane kurusha uko bagitekerezaga turimo turabona ko andi makuru amwe twari dufite ko hari abandi basirikare barenga igihumbi biyongereye ku baje guha umusada M23 kandi tubizi ko buri gihe baba bavuye mu Rwanda nyine ariko tukaba turimo twibara tuti nyuma y'ibi byose turimo tubona ko ibyo aribyo byose ibyo gushyira hasi intwaro byo ntabyo tubona Fides nayo nkeka ko nayo iri muri pozisiyo zo gutangiza amaoperasiyo kubohoza kariya gace twamaze iminsi dukurikira intambara za zimo zibera kuri axe ya Ishasha aho RDF slash M23 yashakaga gufata iriya hariya kuri ku mpaka wa Ishasha abatahazi ni mu burengerazuba uvuye ibunagana toujours kuri border na Uganda ariko bakaba barageze bakagusanga abaresista abaturage bihagazeho bamaze iminsi igera kuri ine baharwanira nubwo Fides ntari hari aba nagaruka nkabavuga ngo Bwana Jacques Barak intambara Kongo yahinduye isura nyirako Kagame intambara yapanze na bampatsi bihugu na mafia bakorana batigeze bateganya ko bazahura na resistance ya rubanda aho abaturage bavuga bati gakondo yacu tugomba kwirwanirira ntago ari faci wenyine n'abasirikare bagomba kuba mwino ntambara ariko ukabona ko byakomeje kubera ihurizo rikomeye bariya basore ba Kagame bigaragara ko hari muri za Ishasha hari intambara imaze hafi iminsi ine ikomeye cyane sinaho honyine kandi no mu bice bya ubwo bashaka kwerekeza za Masisi bagumije guhura na resistance abaresista bakorana bushake bavuga bati tugomba guhanira uburenganzira cyangwa integrity z'igihugu cyacu niki mwabitubwiraho kugeza ubwo ubona noneho n'abaturage bose bavuga bati ibi ntabwo tugomba kubiharira Felix wenyine n'ingabo natwe tugomba guhaguruka abana bacu bakarwanirira agataka bakagwanirira gakondo yacu abantu bakomeze kwivugira nk'abajya mu isoko Bwana François nigeze kubisobanura mu kindi kiganiro kandi nawe kumaze kubivuga intambara ya M23 yafashe indi sura kubera ko M23 ntabwo iri kurwana gusa na FARDC M23 iri kurwana na ba resista nabo tukakwita abakombata bari kudefenda gakondo yabo kandi bamaze kubona yuko bamaze guperda abantu benshi cyane
surtout population yo muri kara karere abantu bamaze kupfa ari benshi rero ukabona yuko abaturage rero ntabwo bashobora gukomeza kwemera yuko M23 yakomeza gukora ibintu nkabiri akaba ariyo mpamvu abaturage bari kwiorganiza kugira ngo bakree resistance contre nosa za action zose M23 iri kumena muri kara karere umenye ko depuis M23 yatangira gutera ibice bimwe na bimwe yaba hari za Bunagana za Rumangabo za Chanzu hari hose hamaze gupfa abantu benshi cyane kandi le fait que hari gupfa abantu benshi cyane ntabwo byoroshya akazi ka M23 ntabwo ari byo bituma ngo M23 ikomeza gukundwa muri kara karere ikindi nanone kandi gikomeye nuko M23 izana pretexte y'ubwoko bazana pretexte y'ubwoko pretexte y'ubwoko y'abatutsi bavuga ko ari abatutsi bo muri Congo ba ngo bari gukorwa genocide ariko ukibaza iyo genocide hawiri gukorwa nawe ukabishaka ukabibura mu minsi ishize twabonye liste ya groupe umwe nibagize na kuni yitwa bavuga yubatanga amazina y'abantu bishwe ariko dukoze iperereza dusanga bamwe barishwe mu bundi buryo batari bwo iyo liste ukuntu yabipresentaga muri iyo ntuza ariko ukabona yuko ari liste ya abenshi bafite ubwoko bw'abatutsi ariko bwana François urebye ukabona iyo liste ugakomparana n'abantu bamaze gupfa muri kara karere icyo gihe ushobora kwibaza nimba genocide iri kubera kuri bande kubera ko hamaze gupfa abantu benshi barenga za miliyoni urumva ubu ngubu batangiye kuvuga ko bigeze hafi muri miliyoni 10 ariko population ya abatutsi muri kara karere ntabwo irenze na miliyoni 2 daye ni myinshi cyane ariko ifashe iyo miliyoni 2 gafata 10 kavanamo miliyoni 2 urumva ko ubusigaranje miliyoni 8 none se abo miliyoni 8 icyabishe ni iki cyangwa se bo ntago bakorwe genocide nabo batangiye gukora ayo ma liste rero yabe bene baba bapfuye urumva yuko naho ibyabariya bari gukora ma liste bavuga ko hari genocide iri kubera abatutsi ntago byaba bikimaking a sense rero ibyo bintu byose bikaba ari amayeri nuza M23 ibiri kugenderaho ishaka kugaragaza amahanga yuko abana b'abatutsi bo muri Congo bafashwe nabi bari gukorwaho genocide ariko kubona ko iyo ntuza iyo fente ntawe igikora kandi ukabona ahubwo aho kugira ngo ibafashe kugira ngo ikibazo cyabo cyumvikane neza ahubwo kikabazanira ibibazo kurushaho uko byari bimeze mbere ukabona yuko nko muri Congo ubu ngubu ubwoko butarenze 1% ya population ya Congo bukabuzwe muri iyo sense ugasanga rero Congo yose itangiye kujya contre iyo ethnie abantu bamaze kubirambirwa yuko abantu bahora bumva ngo abatutsi ngo bishwe ngo abatutsi bakozwe nibi ibyo bintu bitangiye byararambiranwe kandi ntabwo birema biri muri avantage y'ubwoko bw'abatutsi bo muri Congo ibyo rero ibintu bikarenga umupaka bikagera no muri Congo no mu Rwanda surtout ko ariho bikomoka bakaba bafite promoteur nanuza na sponsor navuga le guide wabo akaba ariwe Paul Kagame wizana ibyo bintu byose ukabona nawe ko bitari kumugendera neza yuko ntabwo ushobora muri iki gihe muri siècle turimo gukomeza uzana intambara surtout zijyanye n'ubwoko babonye muri Ethiopia ikintu byarangiye babonye ikintu bimeze muri kara karere harya ni hehe hari abarwaniye abantu bo sabara bini ariko urabona yuko
finalement bageze baricara kugira bumvikane kuyabarebe umutekano kuno bashobora kugara umutekano mu gihugu cyabo ukabona rero izo ntambara zose ziba gutyo abantu bapfa kuriye bapfa kubusa hanyuma finalement mukagera kuri ntuza kuri mukajya muri processus ya reconciliation ariko abantu benshi barapfuye rero twebwe natwe twagomba kugira vuba kugira ngo kara karere kagaruke mu mahoro zira ntambara bazana z'ubwoko zikavaho abantu bakongera bagasubira mu mahoro abaturage bagahinga ababorora inkoko inka ibiki byose bagakomeza bakorora development ikagaruka muri kara karere ariko nko tubizi Kagame afite gahunda afite abakiriya n'umucancuro turamuzi abafite abakiriya ndimo mvira ntambara adashaka kwirangiza kaba nta makasha gifite ubu ngubu yo gukomeza kubaho ya uko yabagaho akoresha amaraso y'abana b'abatutsi sotu n'abana babaguguye ubu ngubu mu Rwanda uziko ari nabo bamurinze ari nabo bari mu gisirikare benshi n'abandi kugeza iriya za Masisi na za Rucuro Heso nibo bari gupeya le plus fort rero tukaba twifuza yuko ibyo bintu byarangira kandi tukaba dufite kameme espoir yuko ubutegetsi bw'ikinchasa Perezida Félix Tshisekedi amaze kubyumva kandi nawe ari gushiramo effort yose kugira ngo umutekano ugaruke muri karakarere rero bari abantu agaro bareka intambara baracyarwana aho bavana ingufu zabo ntabwo bari babigaragaza nubwo tubizi ariko dutegereje community international ko ibigaragaza aho intwaro zabo zituruka kugira ngo bashobore gukora iriya mobilite bafite ko ni logistique ikomeye yo gutena kuriya ntabwo babigaragaza ariko ndumva warabonye ntuza document qui est sorti ko FBI ishobora kuba iri gushakisha abantu bafinansa ziraza confusion muri karakarere nuko mbibona bwana François musubije ijambo urakoze cyane bwana Jack Barake ndagira ngo rwose noneho tuzamukire tujye i Lagos tugire rwose turebe uko ibintu bihagaze umuntu bita Félix Tshisekedi wa Congo ubwo yarari muri conference yari meeting rwose ikomeye cyane bari kumwe n'ibihangange hakaba hari umunyamakuru w'umunyarwanda kazi wamubajije ikibazo kirimo n'ubwishongozi cyane niko nabyita cyari kirimo n'ubwishongozi cyane arrogance nkabagira ngo tubanze duse nabumva ku icyo kibazo cyabajijwe umuntu perezida wa Congo Félix Tshisekedi twumve n'ukuntu yamusubije cyane aho yarangije amubwira ati ikibazo cyo mu karere SAPEL Rwanda n'icyo byo mwadushyiramo Thank you very much. My question is for President of DRC. Ma question est adressée au président de la RDC. Monsieur le Président, si la sécurité est à l'évidence un gros problème pour vous, si vous étiez capable de résoudre ce problème par vous-même, vous l'auriez fait depuis longtemps. Alors je voudrais savoir pourquoi vous refusez de collaborer au sein des processus de Luanda et de Nairobi afin de trouver une solution durable à cette crise sécuritaire. Je pense que la solution est entre vos mains et qu'il faudrait travailler avec ceux qui sont prêts à vous aider pour résoudre vos problèmes. Je suis du Rwanda et nous croyons tous que la sécurité est nécessaire pour l'investissement et le tourisme. Donc faites votre part pour trouver une solution. Ben, si vous êtes rwandaise, vous devez savoir qu'il y a eu au mois de novembre une discussion qui a abouti à la définition d'une feuille de route pour sortir justement de cette crise. Et cette réunion a eu lieu en Angola, à Luanda précisément, et en présence de tous les pays, surtout les représentants des deux pays concernés, c'est-à-dire le Rwanda et la République démocratique du Congo. Il a été convenu, comme j'ai dit, une feuille de route qui décrétait le cessez-le-feu et le retrait immédiat du groupe de M23 qui est soutenu par le Rwanda le 25 novembre. Ce départ devait commencer. Et le 15 janvier, c'est-à-dire il y a deux jours, on devait constater évidemment l'achèvement de ce processus. Eh bien, figurez-vous, madame, que le M23, groupe terroriste soutenu par le Rwanda,
et toujours dans certaines localités qu'il avait prises à la République démocratique du Congo. Malgré les pressions internationales, ce groupe maintient sa position, fait semblant de se mouvoir, mais en fait, il se redéploie d'une certaine manière et reste dans ces localités. Et je vous apprends que depuis lors, il y a eu un massacre qui s'est fait dans une localité qui répond au nom de Kishishe, d'une centaine de personnes, des innocents, que ce groupe a voulu a massacrer pour les terroriser et les pousser à se déplacer de cette localité qui regorge de matières précieuses dans son sous-sol. Donc voilà en fait le problème que nous avons. C'est un très grand défi parce que on ne peut pas investir à la fois dans le développement du pays et dans les ressources pour augmenter les capacités de l'armée et pouvoir ainsi se défendre. Si nous avions tous la même philosophie, la même vision, celle que j'avais d'ailleurs au moment où j'ai accédé à la tête du pays, celle d'aller vers tous nos voisins, nous en avons 9, et de leur proposer des projets de développement qui vont faire du bien à nos économies respectives, qui vont faire du bien à nos populations. Et je peux vous citer comme ça, pour chaque pays, chacun des 9 voisins que nous avions, que nous avons, quel est le projet dans lequel le projet que j'avais proposé et dans lequel j'invitais que nous nous investissions tous pour aller vers ces échanges commerciaux, économiques et autres qui allaient amener la paix et garantir la stabilité de la région. Mais c'est à cause, évidemment, de certains voisins aux velléités belligérantes que cela est malheureusement impossible à réaliser. Donc je suis désolé, madame, le problème aujourd'hui de l'insécurité dans la région des Grands Lacs s'appelle le Rwanda. Murakoze cyane Bwana Jack Barake. Urumvishije uburyo umunyamakuru umunyarwandakazi yabajije president wa Congo Félix Tshisekedi harimo ikintu cy'arrogance ngo nibuzi agaciro cyangwa ibijyanye n'umutekano ngo kubera iki udakopera n'u Rwanda nicyo yatatse kuvuga kubera ko u Rwanda ni rwo rwonyine rutemerewe kwinjira ku butaka bwa Congo bikaba nkurikiye nkurikije ukuntu yabajemo kiriya kibazo nk'uburyo kugira ngo amuminimize rwose amushyire hafi nk'aho atumva ikibazo uko kiri ati niba uzi agaciro cyangwa uzi agaciro cyangwa uzi ibijyanye n'umutekano kuki utafatanya n'abandi babishoboye ni bande babishoboye ariko Felix agifata ijambo amusubiremo ati niba uri umunyarwandakazi niba uri umunyarwanda koko wakagombye kumenya izo nama zose zabereye i Rwanda ukamenya ibyazifatiwemo byavugaga iki ku musozo Felix ati nakoze byose ibihugu 9 byose bituranye na Congo dufitanye proje mu Rwanda rwari mwiyo gahunda ni nahaye Kagame ama proje twese turabizi atariko akakanya wa mukobwa w'umunyarwanda we icyo na wa mudamu w'umunyarwanda we icyo nakubwira ikibazo mu karere kitwa u Rwanda aho ne Davos kuri table d'honneur ubundi aho zari ya Kagame ubona ko atakihagaragara rwose sinzi ubundi yabwishye abana ngo we ngo arasunikana akaba ari uhicaye ariko kigaragara cyo iro bya Kagame ntago byasunika Felix ngo bikunde ntago byaje gukunda nicyo yatubwiraho ahantu ko Felix yongeye gukubita hababaza cyane aho yongeye kwibutsura umunyamakuru wari umunyarwanda kazi wabaje ikibazo kirimo arrogance kirimo agasuzuguro n'iki byose Felix akamusuza amubwira ati niba uri umunyarwanda kazi wagombye kumenya ko izina ry'ikibazo cy'umutekano muke mu karere cyitwa u Rwanda iki ni kibazo gikomeye cyane bwa Jack Barak ibi twirwa tubivuga buri munsi nibyo twirwa buri munsi sinzi icyo bategereje kugira ngo bazumve ko ikibazo mu karere ari Kagame na Crick na mafia bakorana mu guteza umutekano muke mu karere ijambo ni ryanyu murakoze bwana François muri icyo kibazo yabajije surtout
kubyerekeranye na tourisme yuma mba njya mbabwira ko bari abantu ubuzima bw'abantu nta kintu bubabwiye ntabwo yabajije kubyijyanye n'umutekano ikibazo kiri hariya nuko karakarere karimo intambara kandi nta yindi sho bafite nta yindi sho bafite nta handi hantu banyura nababwiye ko ubukongo idestabilije Northwest y'u Rwanda Kagame yaba agize ibibazo bikomeye cyane kubera ko amadevize menshi amwe n'amwe babona u Rwanda niho ruyabonera ariko ni gute Congo ishobora kugarantisa sécurité yo muri Northwest y'u Rwanda nkumva ariko ikibazo cyari kuba pose ariko président Félix Tshisekedi amwumvishe yuko nyirabayazana ari mu Rwanda kandi réponse kuri icyo kibazo kugira ngo iki kibazo gikemurwe nuko u Rwanda rwareka gusutena rebellion ya M23 kandi urumva ko ina pas hésité yo kuinoma yuko ari un mouvement terroriste ko ari un mouvement no se nime gutera bibazo muri ka karere ari un mouvement yica abaturage Ariko bwana Jack Barack ukiri aho hantu Felix ati mu nama twari turi kumwe Perezida Kagame ahari twamwumvishije ko twumvikanye ko batangira gusohokamo kuva novembre kuva mu 25 z'ukwa 11 bikazageza ku itariki 15 z'ukwa mbere uyu mwaka nta n'umwe usigaye atari ko turabizi ko barimo gukina utuntu twa théâtre manœuvre zo kubeshya Comité international ko bavuye hano ariko bizunguka bagaruka hahandi nje ko Felix yabizuye mate bakura sambara nk'abagiye ariko bakizungurukaho n'umundi bakagaruka hahandi ntaho bigeze bajya iki ni ikintu gikomeye cyane niyo mubwira ngo buriya uyu mukobwa uyu mudamu okay ni muri cadre ya tourisme birumvikana cyane musiri kuri ibyo twatuvuga ntabwo wateza umutekano mukeya nguza kandi tubizi ko ibihugu bigomba gukorana ubucuruzi n'ose uteje umutekano mu kigo afunga umupaka n'u Burundi Haryo ekonomi yawe za funksiona gute ugafunga umupaka na Uganda ekonomi za funksiona gute turetse guteza bwaki abaturage none igihugu nka Congo urabizi ko izo ngagi zimuvinga ku mpande zombi ubundi hari ahantu haba rentable iyo biriya birunga byose bifite amahoro abaturisti bamwe banyura kuri kote ya Uganda abandi banyura kuri kote ya Congo abandi banyura kuri kote y'u Rwanda ako ntabwo we Kagame kabashaje gukima cyacu n'yo kugira ngo we afunge parike z'abandi kandi bigize kubikora muri parike iriya parike za Kasese panda Kasese sinimo kandi bari biciye aba bari bafashe bugwate abana n'abamukira rugendo b'abanyamerika yari muri kadri ko Kagame ashaka guteza akanga abamukira rugendo bajya kuri side ya Congo bakumva ko nta mutekano hari no kuri side ya Uganda bakumva ko nta mutekano hari kandi wabikoze n'ubundi noneho bamukira rugendo bose basigarane destination y'u Rwanda gusa ariho hantu hari umutekano wabeshya abantu n'aya mahoteli menshi cyane yubatse hariya ntatekereze iyo urimo gutera bombe nyuma y'ibirunga yumva umuntu yaza akora mu bya hoteli hariya mu Kinigi nicyo kintu ngenge nibaza uyu mugwe namukubaza bino bintu automatiquement mabonye ko Felix yamwumvishije neza okay yabajije muri cadre ya tourisme ariko se yari uteza umutekano muke ku muturanye hariyo uzavuga ngo ibyiwawe bizabura abagenzi kubera amakosa yawe anga Felix nkeka ko umuntu umaze kuba macuwa mu ntambara arimo diplomatique no mukundira cyane buriya urabona ko yahise asezisa rwose occasion akongera gukubita ababaza Kagame na RDF na mafia bafatanyije eh
Bwana François Kagame numutesi numutesi kandi iby'abatetsi tuzi ikintu birangira yumvaga ko ari we uri maître zala yo kurwana ariko buri kintu kigira ntuza fin yacyo buri kintu kigira fin yacyo kandi iyo ukomeje uri gukina umukino umwe bigera n'abantu bakawumenya akaba rero biriya ura mu journaliste yabajije yagira ngo Président Félix Tshisekedi ntabwo azamusubiza nkuko yamusubije amubwira ati ngo ibibazo biri wanyu kandi yamubwiye ati ngo nimburu mu journaliste w'umunyarwandakazi wagombye kumenya ko i Rwanda twumvikanye kandi dushyira amasezerano kandi M23 ikaba itarabikurikije kandi M23 ikaba ituruka mu Rwanda suteni par Rwanda ko kantu gose yakomeje guherekizaho cyane akaba ari ikomoka kandi yinjira toujours muri yo parti ya tourisme yanyu aho muyikorera niho ibikoresho bya M23 binyura biri kuza bikamugeraho kwake ubu ngubu bisigaye buriya bimwe binyura mu Bugande binyuze kuri wa mwana Museveni akaba ari wo wabaye nawe uza wabo provider wabo muri imisi akaba ari wo uba ba protege ariko ni kara karere kabera mu tourisme niho M23 yagize ntuza yayo hariyo bazariyeri yabo kandi akaba ari naho ibikoresho byinshi binyura kugira ngo bibagireho donc président Félix Tshisekedi yamusubije neza amubwira ko ikibazo kitari muri Congo ikibazo kitari président wo muri Congo ahubwo ikibazo bagomba kukireba côté y'u Rwanda akaba ariho iyo insécurité iri guturuka kandi niba bashaka yuko iyo zone iberamo tourisme umutekano ugaruka business zakomeza nkuko zisanzwe M23 ihagombye guhagarika imirwano ahubwo M23 kujya ihagarika imirwano ihora yimetastaza M23 abaye nka cancer donc ubu ni c'est un mouvement metastasé ukayibona hariya nuzaza rucuro kazigera za masisi za yageze rumangabo yageze bunagana ikagaruka ngo bayibonye no donc c'est un mouvement terroriste métastasé nicyo rero ntuza président Félix Tshisekedi yabisubije ura mu journaliste amubwira ati ngo nimba ushaka ikisubizo genda ubaze boss wanyu umubwire ati se ngo M23 bite byaye nuko rero uwo bwana Félix Tshisekedi président Félix Tshisekedi yamusubije kandi mwumva yaramusubije neza sans ntuza hésitation yo kunoma exactement ikibazo aho kiri ariko bwana Jack Barack ntabwo uciye mu ijambo ahantu ntabwo napfa kuhasimbuka uribuka mu myaka 10 n'ingayo yose ishize iriya platform yari ya Kagame iriya platform yari ya Kagame ashininga rwose ashininga akagura kageretse ku kandi ariko urabona Felix hari ahantu yicaye narababwiye ngo bajugunye ikarita hejuru Felix arubabwana na set Kagame game is over abantu ntago babyumvaga ariko uyu munsi Davos hari ahantu havugirwa kandi ni inama ikomeye cyane ko buriya mu bijyanye n'iterambere n'iki byose ariho kenshi na kenshi biza kuvugirwa ku buriya mugabo atakihatumirwa biragaragara ko nimwe mu Kinyarwanda bavuga ngo iyo nyiri umuringa aje utega izosi akavanamo umuringa akawambara ibi bintu urabona atari mesaje ikomeye cyane kuri wa muntu kubeshya Abanyarwanda ko rwose ati kuri table ya doneri ngiye ndabasunika nkahicara
njye niyo ndwanirira ariko urabona ko mu byukuri nawe asigaye harebesha ishishi iyo ngiyo hakurya ni ikintu gikomeye cyane kirimo kwigaragaza nubwo bagumya kurwana kurwana n'ibyabahise cyangwa byabacitse Bwana François yiri kuvuga ngo Kagame hari ahantu hari yari higize ahe c'est normal kuko abari bari muri systeme y'icyo gihe nibo bamufashaga kugira ngo bagere amere kuri muri karakare ariko kuva président Félix Tshisekedi atangira ku déboulona système yari yarashizweho na Paul Kagame muri karakarere surtout muri Congo bibika ko n'abarundi nabo yo déboulonnage barayikoze ubuganda nawe déboulonnage barayikoze buretse ko Museveni we ntabayise ku déboulona yavuze ngo no guhandura amavunje donc urumva ko système Kagame yari iri muri karakarere yabaye affaibli akaba ari niyo mpamvu ubona ko ari en difficulté yo zo difficulté rero zikaba arizo ziri kumutera ko atangira kuvugishwa ko ubona atangiye kuvuga ibintu bitamaking a sense kandi ukabona ko East Africa Community nayo yaje gutabara in situation yari itangiye kuba puissante muri karakarere ahubwo nkabona nkaho ari ira mission imeze nkaho yaje ku kumufasha kutamererwa nabi kurushaho uko ameze udasebera ku karubanda ya mu muziki nyarwanda ndumva ariko wabivuga donc Kagame ari muri situation ikomeye. Yumvise mu journaliste yatangiye kuvuga ati uno tourisme, kera ntagara ibyo bavuga ntago byari byari bya tourisme, tourisme ngo hari ahatanye. Oui. C'est tout à fait normal. Ntago ushobora guteje intambara ngo ugire amahoro iwawe, ntago bishoboka. Umuriro ntago waba uri kwaka chez ton voisin ngo ukeke nawe ko uwawe iwawe ushobora kuryama ugasinzira nta kibazo, nta inquiétude dufite. Donc Kagame n'a plus la même force n'avait difité même influence n'avait difité ou chose nkubwo yarafite kera le système Kagame ou yabaye démantelé et démoli complètement ou anyuma ou je kui démolisa neza ni président Félix Tshisekedi kandi urumva muri la interview iri la question igisubizo yashubije uriya mudamu urabyumva neza yuko il n'hésite pas Yokunoma qui est le vrai qui est la vérité la personne uri à l'origine iri amaleur iri kubera muri karakare je nuko mbibona bwana François ngusubije jambo murakoze cyane bwana Jack Balake gose ndabona yitwari twihaye dusanaho turimo tugisoza ngira ngo mu gusoza ufate umwanya ugira ubutumwa bwihariye usigira bari abantu ba Kigali urumva ko barimo gutaka bati umutekano urakenewe kugira ngo turisme ishobore gukomezamo activité ariko mu by'ukuri nibo bateze ibyo bibazo batabandije kureba ingaruka cyane cyane ko tubizi yuko yuteje ibibazo ku muturanyi bishatse kuvuga ko nawe bikugarukira muri yo bumwe cyangwa ubundi kandi biturabibona koko byagize ingaruka ubwo yafungaga imipaka no Burundi ubwo yafungaga imipaka no Bugande nanone uyu munsi banone by'ukuri wabwa ko bidafunguye nk'ubyo byagomba kuba bifunguye ntabwo yaba yibeshye ariko ibyo byose byagize ingaruka ku bucuruzi bwo mu Rwanda bigaragara ko ari umunyarwanda uhagirira ingorane cyangwa usubisa consequences za policies diaboliques za Kagame na clique bakorana nkabangira ngo ufate umwanya rwose ugire ubutumwa bwihariye usigira abo bose bari mu izo nzego zifata ibyo byemezo batitaye ku buzima bw'abanyarwanda cyane cyane ko tubizi ko aribo bishyura ikiguzi rwose ngewe ndasaba batota guma Masisi Rucuru Bote
ndabasaba rwose yuko bakomeza kwihangana kandi bagakora resistance par rapport ya iriya ntuza iriya ntambara M23 iri kubimpoza kandi bagatekereza pour le futur comment la région doit être construite bakevra muri sense yo kugora amahoro zira za distractions z'ubwoko kuzanamo batutsi kuzanamo abahutu kuzanamo ibi bintu by'amoko rwose sont des distractions kandi ziri kudukuta très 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 cher en vie humaine kandi zikaralentit sa développement yo muri karakarere kibiyaga bigari byo muri Afrika tukaba dushaka ubundi buryo bwo kubaho ubundi buryo bwo kudevelopa karakarere tutanyuze nécessairement muri zira ntambara cyangwa mu gushwana n'andi mahanga n'ibindi bihugu biri muri karakarere rero nkabwira abana bigoma bakomeze resistance n'abana birucuro z'amasisi za sake hara za jomba hose bakomeze bagire resistance bamagane akabi kandi n'abashaka kujya muri za recruitment zimwe na zimwe zo kugira ngo bajye kurwana muri za ntambara barimo baribeshya ira ntambara ntabwo ari intambara y'ubwoko ni ntambara bari gukoresha ubwoko kandi abari gupfa ni bande nibimenye ariko dufite ubundi buryo dushobora kubana muri karakarere n'iryo jambo rero nabwira bene wacu bo muri karakarere yuko baguma kwanga umuntu uza kubakoresha kandi azanye ibintu by'amoko kugira ngo nawe agere ku cyo ashaka kandi icyo ashaka abaturage benshi batakize abantu baramenyereye kuba mu byabo bahinga bakorora bagashingirana bakabaho neza rwose nta kibazo mu mutekano ariko ubu ngubu ukabona ari ibintu bikomeye nibyo dushaka kubigaruka abantu bagasubira mu byabo byihuse byihuse kamera bagasubira mu byabo kandi turi turakeka yuko kandi sino no gukeka Perezida Félix Tshisekedi ari gukora uko ashoboye kugira ngo umutekano ugaruke muri karakarere murakoze bwana François ubwo naho ubutaha ngusubiza ijambo murakoze murakoze reka mbashimire rwose bwana Jacques Baraka nani ntago narangiza ntagize icyo vuga cyane cyane rwose nongera kuvuga ngo biteye ikimwaro kubona isi yose buri nama yose ibaye bagomba gukunda mu Rwanda ko ari rwo ruteza ibibazo ari rwo rubiba urupfu ibyo nk'uko Felix nyine abivuze Felix navuze ati umuntu ubiba urupfu agatera agasarura imiborogo n'imivumo ati we akumva ko rwose abyishimiye ati ngiye rwose bya Nelson nkanisha ariko bikaba bibaje cyane kubona igihugu cyacu kivugwa mwaka kageni ibyo tuvuga ngo abari inyuma ya Kagame z'intambara ze buri munsi nkunda kubisubiramo ngo tuzagirana urubanza hari abatayibona ariko mu by'ukuri amahezo y'inzira ni mu nzu tukomeze dusabe aho mu bwoko bw'abatutsi baba wari muri Nord Kivu za Masisi hariya abavuka za Rucuro cyangwa za Jomba kwitandukanya n'izi ntambara za Kagame kuko nta kindi zizabamarira uretse kubabamarisha no kubanganisha n'andi moko baturanye muri Sud Kivu naho nuko mu Banyamurenge mwumvishije ko FBI yatangiye gukora iperereza kuri groupe imwe y'Abanyamurenge yitwa Amahoro ishobora kuba yarakoteje amafaranga agera hafi kuri miliyoni 8 z'amadolari y'Amerika bakaba bakeka ngo ko yakoreshejwe mu bijyanye no gufinansa umutwe watwirwaneho muri hariya mu Banyamurenge mu gihe ari umuryango ugombye kuba ukora ibintu bya humanitarian ibintu bijyanye no gutabara abari mu kaga ariko byaragaragaye ko bakuraga fundraising zo gufinansa intambara muri Sud Kivu bakaba bavuga ko FBI arimo kubikurikirana aho naho tukaba twabwira ngo Banyamurenge barabizi neza kuturusha barabizi intambara Kagame yabashoyemo uko bizagiye zibahitana
nta kibazo bari bafitanye n'andi moko kuva mbere ariko kuva batangiza ziriya ntambara abanyamurenge babigendeyemo cyane cyane ko izo za Red Tabara zibica turabizi ko ni Abatutsi bavuye i Burundi Kagame yacumitsemo abandi be abohereza hariya mu misozi miremire yo muri Sud Kivu ubu bica bagenzi babo ntibyanababaje cyane kubona Kagame ashobora gufata Red Tabara akayishakira za mayimayi bakajya guhiga abanyamurenge hakaba hari n'abanyamurenge bahari nabo barwanya leta icyo ni ikibazo gikomeye cyane kandi ubwo FBI ishobora kuba yakinjiyemo hari n'abasivili bazabigenderamo cyane cyane abakorana nabo mu bijyanye n'amabuye y'agaciro n'uburyo bakora za blanchiment d'argent mu mafaranga basarura mu izo ntambara zabo abenshi baza kugura amazu za Amerika cyangwa za Kanada cyangwa za Burayi akaba ibyo nkeka ko FBI irimo gukurikirana kuko muri bamwe bari muri biriya bisirikare birwana muri ziriya ntambara za M23 kenshi na kenshi ubona abo mu miryango yabo aribo baza gukoresha amafaranga bavana muri ziriya ntambara ibyo byose rero FBI ikarimo kubikurikirana tukaba twabwira ngo abantu bitondere izi ntambara zirimo kuba kubera yuko hari byinshi birimo kugenda bihinduka vuba vuba abashaka kumva ko bazaba rusahurira mu nduru kujya gukizwa n'amaraso y'abandi bwababwira ngo bitonde kubera yuko ibihe biri imbere bishobora kuzagira bo bikoraho cyane cyane abo bose batera imbaraga izo ntambara zidafite aho zihuriye n'ubwoko ahubwo n'intambara ekonomike abantu bigize abacancuro bakigira za mafia cyangwa bagahitamo gukorana ba mafia kugira ngo bagumye kwiba umutungo wa Congo suba Congo gusa ni umutungo wa Afurika kuko Kagame uzamusanga Central Africa arimo kwiba za zahabu ku Bafaransa musange za Cabo Delgado muri gaze mu by'ukuri ni ubucancuro akora bikaba bigaragaza ko mu by'ukuri Kagame asa nk'umuntu wari ufite gahunda yo kugira ngo akarere kose azakadistabilize cyangwa azagateza umutekano muke w'icyo ashaka n'ibyo avanamo ibindi ntibimureba ariko ukabona ko ibyo ari byo byose hari abantu b'abagabo nka ba Felix batinyutse guhagarara imbere ya wa wundi witaga intare ariko mu by'ukuri twasanze arabeshyaga abanyarwanda kuko intare turayibona ntitinya ntabwo yigeze aho umusirikare umuntu wita Felix rwose ariko urabona ko yabwiye Kagame ati warishywa n'ubusa ubwo bwicanyi bwawe uretse kuzajyana nabwo ikuzimu twebwe turasenga kandi tuzabatsinda mu izina rya Yesu ibi birigaragaza cyane ubona ko Kagame mu by'ukuri ibyo kumva ko kwica kugira gute ariko hari abamusengera abantu nka ba Felix barasenga cyane kandi kubera ko ibyo bakora bari mu nyungu z'abaturage nkeka ko Imana amasengesho yabo iyumva kurusha uriya wahisemo kuba tipo agakorera abo bampatsi bihugu izo za multi corporation companies bakorana za mafia zihitamo gutwara ubuzima bw'abanyafurika ariko kugira ngo bashobore gutwara umutungo wa Afurika mu by'ukuri birababaje cyane kubona ari umunyafurika wicisha abanyafurika kugira ngo agere ku butunzi runaka we wenyine nabo bakorana n'izo mafia bagwe ku mafaranga ariko basize ubuzima bwa benshi mu kangaratete aho nagumye kuvuga ngo rero babwirwa benshi akumva beneyo banyarwanda banyarwandakazi izo community za rwandafone muri Congo bitonde izi ntambara Kagame bashoramo ntaho zihuriye n'amoko ahubwo we niwe ushaka kugira ngo abateranye n'ayo moko noneho azabona ikiraro azajya yuririraho ajya kwikorera ku moyo y'agaciro ya Congo radiyo mu by'ukuri tukaba dushoreje hano aho navuga ngo ibiganiro bya radiyo y'ubumwe na Kadashira reka duhagarire hano turabakunda.